Ni inkuru y'abana batatu bibana mu nzu, umukuru muri bo afite imyaka 12. wumva abantu babafasha iki? ibyo kurya no kutubivurisha iwawe bakaduha n'amazi. Ikibazo cyabo cyatangiye ubwo mama wabo yafungwaga, papa wabo agafungirwa nabo mu kigo cy'inzererezi. Kuva ubwo batangiye kubaho basabiriza, ishuri bararireka. Kugeza ubu ngubu ikibazo cy'aba bana kiracyari ingorabahizi. Nubwo bajya ku ishuri, byagora kubona ubagaburira mu buzima bwabo bwa buri munsi. Umukuru muri bo ku myaka 12, ibyo ishuri yabaye asa nk'ubiretse kubera ikibazo cy'inzara no gushakisha ubuzima bwa buri munsi. Mu bibazo bikomeye abantu bibaza kuri aba bana ni ukuba bibana mu nzu, ikibazo umuryango uvuga ko nta bundi buryo wagikemura kuko ngo abo bana badashobora gusiga inzu yonyine. Ku kibazo cyo kuba babona ifunguro bibagoye, umuryango uvuga ko nawe utabyishoboza kandi akaba ari ikibazo kimaze igihe kirekire. Umuhoza Junior umukobwa umukobwa yo ufite n'izina ryiza Umuhoza Junior. Hanyuma abo muri kumwe ni bande? Neza Jiburil. Muravukana? Uvukana nande? Uwo mungu yitwa nde? Neza Jiburil. Bitonde nta kibazo. Yitwa Neza Jiburil. Mikoro ushire ku munwa. Hanyuma umukobwa yitwa Uwase Mariam. Uwase Mariam. Hanyuma ufite imyaka ingahe wowe? Imyaka 12. Imyaka 12. Wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Mu wa kabiri. Akose mu wa kabiri mu by'ukuri ntabwo watinze kwiga? Waratinze. Kubera iki watinze rero? Ko mama na papa bafunze. Bahoze bambwira mama wanyu na papa wanyu ko barabafunze. Bakimara kubafunga kwiga wagiye usibira se byagenze bite? Ndasibiye. Wagiye usibira, sibyo? Ariko humura kwiga bizakunda. Ushire mikoro ku munwa kugira ngo tuze kumvikana kandi wongere ijwi kugira ngo nuzakubona abashe kugufasha. Hanyuma muba mu nzu mwenyine bimeze bite? Tubwire uko mubayeho. Tubwije tukaje kuryama. Iyo mugiye kuryama se mama ufite uburyo bwo gukinga ko muba mwenyine bimeze bite? Tubwire. Turafungaga. Murafunga. Ku manywa bigenda bite? Ku manywa tukaja gukina. Ku manywa mukajya gukina. Ifunguro se ibyo kurya mukabibona gute? Hari igihe baduhaye ibiryo. Hari igihe abantu babahaye ibiryo. Ariko se ntabwo mujya mugira ubwoba nijoro? Hari igihe tubugendaraga turi kureba. Hari igihe mubugira? Muze kureba ahangaha. Hari igihe mugira ubwoba, ariko se ubundi nabonye mugira gutya rimwe na rimwe mukanashwana. Ubu se nijoro ntabwo mujya murwana? Ubwo se inzu yanyu ifite ibyumba bingahe? 2. Mwese murara mu cyumba kimwe? Aho murara hameze gute? Hari matera murara kuki? Ariko matera kashaje. Ariko amatora kashaje. Niko murara. Hanyuma kurya uba ari gushakisha. Kurya rero niba ari ugushakisha ndagira ngo tubwire saa sita se mujya murya? Ariko wongerijwe ko nabonye umuntu ushabutse. Cyagaruko baduhaye ibiryo abandi. Hari ukuntu mugira gutya mukabona abantu babahaye ibiryo. Ureba ahangaha, ndashaka kugira ngo urebe ahangaha abantu biteho. Hanyuma iyo muriye abandi bantu aribo babahaye ibiryo babaha nk'ibiki? Baduhaga nk'ibyo kurya iyo batetse. None se nabonye mudakaraba, nabonye imyenda ari nta kigenda, bimeze bite? Mukuraho imyambaro byo bimeze bite? Hari igihe uyu bamuhaye imyenda aho abandi bana bose. Shira mikoro ku munwa. Hari igihe abandi bana ngo bamuhaye imyenda. Icara dukomeze tuganire. Hari igihe abandi bamuhaye imyenda. Hanyuma nk'umuntu mukuru ubu ni wowe ubarera rero. Kubarera ni ibiki bikugora wenda kuri barumuna bawe? Kubakarabya. Kubamesera. Ihangane amateka araza guhinduka kandi abantu bazabona iki kiganiro bazabafasha kugira byinshi bahindura. Nabonye abantu hano muri quartier babazi, wenda bazi n'amateka yanyu no kuyavuga aranakomeretsa, kumva ko umubyeyi wanyu afunze. Ihangane, byanatumye ucikije n'amashuri, sibyo? Ihangane, sibyo? Nabonye n'imyenda. Ufite imyenda ingahe? Imyenda mikeya. Ni 2 yonyine?
iza hamwe n'izindi. Shyira mikoro ku munwa. Nta kibazo, ihanagure rwose amarira. Mureke nta kibazo. Sibyo? Oya, mutuze. Hanyuma wumva abantu babafasha iki? Ibyo kurya no kuturihira ishuri bakaduha n'amazi. Babaha ibyo kurya No kuturihira ishuri n'amazi. Mm. Amazi ni ikibazo. Mm. Ni ukuvuga ngo no kubona isabune. Mm. Nicyo abantu babafashamo. Mm. Nabonye waratetse iki saa sita? Utudodoki se. Wari watetse utudodoki, ibyo bita ibishayoti. Hanyuma ku muntu uzabona iki kiganiro, ukunda kwiga azagufashe kujya ku ishuri mu by'ukuri? Azagufashe kujya ku ishuri, usubire ku ishuri wige neza. Uwagufasha yagufasha iki n'iki rero mu byerekeranye n'ishuri? Biga ahagana he? Kuri Kanza. Kuki? Kuri Kanza. Kuri Kanza. Kuri Kanza sinabuje gukubagana, ndagenda wicare hariya. Wiga kuri Kanza. Abarimu se iyo babonye utakarabye utameshe bakubwira ngo iki? Barakureka gutyo gusa? None se iyo babonye ufite amavunja abarimu bakubwira ngo iki byo? Ko mwese nabonye mufite amavunja. Barabareka mukicara mukiga? Abandi bana se ntibaguseka? Oya tubwire nta kibazo. Abandi bana ntabwo baguseka babonye ufite amavunja? Baragusekaga. None imyenda si bimeshe biba bimeze bite? Kumvaga nabonye isabune n'amazi. Hanyuma ugeze kumbwira ngo ntabwo ujya ufata indangamanota yawe cyangwa se birote, nibyo? Ngaho bimbwira, ufata indangamanota? Kubera ko utayifata? Baranga ngo ntabwo nishyuye. Bajya banga ngo ntabwo wishyuye. Bakubaza ko wishyuye ugomba kwishyura angahe? Bakubwira ko ugomba kwishyura angahe? 5,000 hamwe rwose n'aya birote. 5,000 hamwe amafaranga 500 hamwe na birote. Harimo cya boroshire n'ijana rya birote. N'ijana rya birote. Ubibonye se wakiga? Ubwo se ko nabonye ubuzima bukomeye ujya uba wakangahe? Mbaye wa 10 iyo niza ariko. Ujya wumva izaba iki rero uramutse uwize ukabona ubaye umuntu mukuru? Muganga. Wumva umuganga? Reka dusoreze ikiganiro cyacu ahangaha kandi wihangane, kandi muri ibibazo byose bizashira. Ubwo se imvura igwe ntabwo mujya mugira ubwoba muri hano mwenyine mu nzu? Cyangwa iyo umuntu akomanze? Ntabwo tumufunguriraga. Nijoro ntabwo mushobora gufungura? Urakoze, reka udutembeze noneho twereke n'ibindi.